Imyaka ibiri irashize ako gakiriro ka Rutsiro gatangiye gukorerwamo n'urubyiruko rukora imyuga itandukanye. Rumwe rukora umwuga w'ubudozi ruvuga ko rumaze amezi atandatu rukora nta muriro w'amashanyarazi. Ibibazo dufite ndatubona kidutera imbogamizi cyane ni umuriro w'ahangaha, kuko twasanze ikibazo dufite kiri mu nsinga zo hejuru muri purafo. Hari igihe umuntu abona akazi ari nko kwiteza imbere akaba yakora akageza nimugoroba bwije bitewe n'igihe afite. Ubwo ngubwo iyo nta muriro nyine ni ukuvuga ko dutaha, bwaba bwije ugafata telefoni mu kanwa ukabona ukadoda. Naho urundi rubyiruko rukora umwuga w'ububaji rwo rugaragaza ko ikibazo cy'umuhanda winjira mu marembo y'aho bakorera wangiritse ku buryo imodoka zidashobora kuwunyuramo, kandi ngo kuva ako gakiriro katangira gukorerwamo nta mazi kagira. Ikibazo kiri mu muhanda hari mu gakiriro ntabwo ugiramo hano neza, imodoka iraza hari igashaya. Bitusaba ko wenda bawudukurira ukaba umuhanda muzima. Bisaba ko bazipakururira aha ngaha, amafaranga azikorera azivana hano azigeza hari akaruta ayazivanye twazikuze. Biduteza igihombo gikomeye ku buryo n'abantu babakiriya bacu bashobora nko kuza gukoresha imbaho hano bagira ubengera, ntabwo baza hano kuko umuhanda ubagora. Nta mazi tugira yo kunywa no gukaraba. Ubwo nyine iyo umuntu atashye ajya gukaraba mu rugo cyangwa se yaba akeneye nko kunywa akajya kuyasaba epfiriya ku gasantere. Ku kibazo cy'umuriro, ubuyobozi bw'Akarere ka Rutsiro buvuga ko abadozi basigana n'abandi bakora ububaji n'ubusuderi kugura umuriro kubera ko bakoresha kashi pawa imwe bigatuma babakupira. Ariko yemeza ko iki kibazo nigikomeza bazavugana n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG kikabagenera kashi pawa yabo. Umuyobozi w'Akarere ka Rutsiro Ayinkamiye Emehans akomeza avuga ko ibibazo by'amazi n'umuhanda udakoze neza bizakemuka mu mwaka utaha w'ingengo y'imari, ubwo bazaba bubaka umuhanda wa kaburimbo werekeza kuri stade ya Mukebera iri hafi yako gakiriro. Amazi yo ari hafi aranahari, sinzi ubwo wasanga ku buryo bwo kuyamentena ataragize atahagera neza, ariko turaza kubikemura. Amazi kuko arahari, ari kuri rya shuri byegeranye, ari kuri stade hari amazi. Icyo kibazo rero twagikemura ku buryo bwihuse n'ibintu bidahenze twahita tugikemura. Ikijyanye n'uruzitiro rero nabwo twazagitekerezaho tukabikora plan. Kariya gakiriro tukubaka bwari uburyo bwo kwihutisha kugira ngo abantu tubavane mu bibanda huri ahantu hadashobotse babona aho gukorera hakwiriye. Icy'uruzitiro rero nacyo twagishyira mu igenamigambi tukazarushyiraho. Urubyiruko rurenga 80 ni rwo rukorera mu gakiriro ka Rutsiro, aho rukora imyuga y'ububaji, ubudozi no gusudira. Fredi Ruterana, mu Karere ka Rutsiro.